None nahoze uri kuvuga ngo urandera mu nzira. Nawe ndagutunanganya umute mwirare. Kanze noneho ni kobora ndebe ndaza kukurega. Irukanka. Bandinda. Utanzangera utangera impande. Ese wowe urimo urasiga mu bintu ngo ni ibyo byo. None se kuri kugenda nk'ikizeta uragira ngo nanjye ngende nk'ikizeta nkawe? Ya ndatumye nanirwa byiyuge. Tunaza no kwirukanka. Sigara ushingara yonga ibyo se birambuza kwigendera kanja kwirebera umugore wawe. Wabonye muri bukwe? Agasha wa mwana wuzi ukuntu nababonye ukuntu bwari bwiza. Nuko yadongoye cyane mba mubwire. Wabonye ngaho nawe ugomba kurongora kuriya. Kuki? Nawe ugomba kuzana umugore kuriya. Ahera ndongore se ndongora ibiki waramuneretse? Ngo ngwiki hagarara ngo ngwiki. Ngo ndongora ibiki? None uriya se yaramumutereteye, uriya se we yaramumutereteye ariko Ndi wako papa ubona utarasaze. Nasaze hehe? Njye njya gutereta ngo Utajayo utajayo. Mahwiri nawe ni mahwiri urasoma we mbona tu. Kandi- Ariko uvuga ko nabo bafite n'imitungo. Ufite yesu tujya kuri nyana ngo mwayo mashini ngo ni Erega nkubwire nje naje gutabara inzu ariko kugira uza n'umugore. Nkubite ngewe n'unkubite tutatukana ngaha nkakubirindura agisaza. Ariko mwana we koko uburanza urananiye neza neza. Ibyo kuri gumwe ndakunanije nkunanije. None ko uri kuvuga ngo ugiye kundera mu nzira. Ko uri kuvuga Wowe ngo nyankoze ugiye izo kundera- misigate ngo ni kizaye nkwereke ko ndakugira. Ngaho bikinisha nyine menye ukireba wagira ngo cyararindagiye koko umva nkubwize ukuri. Ngewe nkuri nduri inyuma Njye nkuri nduri inyuma. Nudapanga ibintu byo kuzana umugore utanyerera mu rugo ni mama ya Mungu kandi ndavuze ngo hagarara aho ngaho byo kumurikira Eh ndadutega ndarugeramo kandi ndanarya ndanywa ndanaryama no mu nzoga ndarara hanze. Enda. Bagore wese Nurugeramo ni mama ya Mungu ni mama ya Mungu ariko mwana bitega wawe ndugeremo noneho. Enda. Uba wiyemeramo wigize umuntu n'umugore mujyane hehe? Umujyane. Nawe nzazana none wari umugore nzazana z'umugore se ngo Umva nkubwize ukuri. Nijya kwiba kigaramye mu nzu kiri. Koko ubu nawe uzi icyiza cyo kuzana umugore ubu siyo natazana umugore ubu ngubu tuba twarakubyaye. Warambyaye wazanye umugore urambyara nyine ni ibyo ngibyo ari ibindi. Ese mwana wa wenda tujya twumvikana tu. Oya nabyo kumvikana by'abagore byo byihorere. Ubwo rero sigara utankurikira hagarara. Aho genda shogoshera. Genda. Shogoshera ugende nyine. Umva nkubwize ukuri nimba ushaka amahirwe utankurikira koko. Koko. Ibi bintu by'ibisaza ngo Koko. Ubwo rero nawe avuye watunaye mwazana umugore. Ugomba kuzana umugore Nawe nyine. ndazana. Nutamuzana utangerera mu rugo koko nta n'isoni. Isoni ziki isoni ziki ndagira isoni ngo habaye. Koko ariko ntabasha kumenya. Ya umva. Yewe. Umva Imana ikurebe n'ibintu byose unkoreye ahubwo si nungutse agatekerezo. Nagukoreye ibiki? Wakujana kuri RIB. RIB gukora iki? Ni mama ya Mungu Yewe ndakureba. nakoze iki kunyana kunyukanga. Gusku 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 gusku. Singa iki gisebe. Gusku. Bakuba barabona igisebe. Ntabwo kubara n'umutwe ngutiza ni ahubwo nkumena n'umutwe ugendera rimwe. Nyine utankora ariko ugendera rimwe. Nyine utanyemenera agatwe ariko kanigendera. Genda kikarya imitungo kikarya kikayimara kiza ngo ndamuzanisha iki? Na nyoko yariye iki? Hajya ninde ukugejeje aho ngaho? Urakamunye ese ntafite amafaranga namuhaye namushoyemo ngo nabashora ashora se ni kayamaze kajyana mu nzoga gusa kari abagore. Ndaza gufata karedi. Karedi urayifata kwa se ariko kwa nyoko niho urajya kuyitora. Ese nawe uzishura? Niwe uzishura. Iki? Uzishyura iki? Uzishyura iki? Ndajya kumena inzu. Udusambu uratumaze. Udusambu. Kumena inzu cyo nubwo burobo umwana nko bw'intuza. Uzajya n'umega w'amajyanye n'umega imenu uzazana. Zamuzana. Ubwo nyine uko byarambanye icyo bivuze. Ubu nabibonye. Ngaho genda urubama wenyine. Genda genda. Ubundi urwago ni rwasaze. Ayiwe. Genda ngaho taha.